dukundane yavuze ko wari uhoze ari prime minister wa Congo yasabye ko batera u Rwanda kuvuga gutera u Rwanda suburuteye abavuga kurutera ni benshi cyane ariko ntibarutera so uwo ngo kuvuga kirirwa avuga umunsi wose nuramwumva nyine uramwumva ukamutegereza so nta ibyo ntacyo bivuze ziriya demonstration zo ku mupaka ntabwo abakongo basara bakaza bagatuka u Rwanda ku mupaka bagatera amabuye ngo ibyo ari byo bishora u Rwanda mu ntambara intambaraga utoranyira uburwane niyo utari burwane intambara n'umusazi wajya mu ntambara n'umusazi ubu wahura n'umugi mu mugi hano ugenda ugahura n'umusazi ukwirirwa urwana nawe umunsi wose ukagenda wirata ko warwanye umusazi uramwihorera ariko nyine ukabashyizeho akagozi atagomba kurenga